Koko amaso nabaguha koko. Uyu mugore bagira ngo byivugirira. Umugore naramusengeye cyane mwene data shuti yanjye. Igihe kinini rero. Ibintu byakuvunye. Byaramvunye. Hari abavuga ko urukundo rw'abahanzi ruzamo ingumi, ariko iyo rwashinzwe ku misingi ikomeye n'amasezerano y'Imana ruraganza. Mu mazu umwaka urenga mubonye amafoto n'amashusho y'ubukwe bw'abahanzi bakunzwe cyane mu ndirimbo zihimbaza Imana muri ADPR, Jado Sinza hamwe na Ester. Ariko se burya uzaho urugendo rwabo rwatangiriye, uzi uburyo imyaka 7 yose yashize yari y'urungabangabo, kwihangana n'amasezerano. Muri iyi video tugiye kwinjira mu muvuno w'urugendo rw'urukundo rwabo kuva mu mwaka wa 2017 kugeza mu mwaka wa 2024 ubwo barushingaga. Komeza ubane natwe rero kugeza ku musozo. Kuri Jado Sinza na Ester, urukundo rwabo ntirwatangiriye mu birori cyangwa ku mbuga nkoranyambaga, rwatangiriye mu rusengero ndetse no mu gukorera Imana. Mu mwaka wa 2017 nibwo umubano wabo watangiye gufata indi ntera. Mbere yaho buri wese yari afite aho abarizwa asanzwe aririmbira. Jado Sinza yari umwe mu bafite amajwi meza cyane muri kwari ikunzwe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ya Siroama k'umukenke mu mujyi wa Kigali. Naho Ester urwo rwego rw'uburirimbyi rwari mu majyepfo aho yaririmbaga muri kwari y'Iriba yo mu mujyi wa Huye. Nubwo umwe yari ari i Kigali undi ari i Huye, Imana yari ifite gahunda yo kubahuza. Bombi baje guhurira mu muryango mugari uhuza abahanzi n'abaririmbyi batandukanye ariwo New Melody Choir. Aho muri New Melody nibwo batangiye kurebana akajisho, umubano wabo utangira gukomera, maze urukundo rwabo rurabya uburabyo mu buryo bw'ibanga n'icyubahiro. Urugendo rwatangiye muri 2017 ntirwari rworoshye. Buri munsi rwabayemo kwihangana. Tekereza urukundo rurimo intera y'ibirometero hagati ya Kigali na Huye, ndetse n'inshingano z'ubuhanzi n'ubuzima busanzwe. Ariko kuko bari bafite intego n'amasezerano, barizeranye kandi bafatanya mu mpano zabo zo kuririmba. Kuva muri 2017 kugeza muri 2024 ni imyaka 7 yose. Imyaka 7 yo kumenyana, gushyigikirana mu bitaramo no gusengera umuryango wabo w'ahazaza. Muri icyo gihe cyose abafana b'abizerwa bakomeje kubasengera no kubifuriza amaherezo meza. Nyuma y'urugendo rurerure rwo gutegereza, umwaka wa 2024 wasize amateka adasibangana mu buzima bwabo. Amasezerano y'Imana yasohoye ku mugaragaro. Jado Sinza na Ester baje gufata umwanzuro ukomeye wo guhamya urukundo rwabo imbere y'amategeko n'imbere y'Imana, maze bakora ubukwe bw'icyubahiro bwitabiriwe n'abahanzi benshi, inshuti n'abavandimwe muri ADPR ndetse n'ahandi. Bwari ubukwe bw'umunezero uvanze n'ibyishimo, aho buri wese abaga bashyigikiye yabonaga ko ibyo banyuranyemo byose kuva muri 2017 byari bikwiriye. Ariko se amasezerano y'Imana yagarukiye ku bukwe gusa? Oya, umwaka wa 2024 umaze gutanga umuryango mushya, muri 2025 Imana yabakoreye ikindi gitangaza gikomeye cyane. Jado Sinza na Ester bibarutse imfura yabo. Urugo rwabo rwese rwuzura umunezero w'akataraboneka, kandi mu mwaka wa 2026 uwo mwana wabo amaze kuzuza umwaka umwe w'amavuko. Nishimwe rikomeye kubona urugendo rwatangiriye muri kwari muri 2017 ubu rugeze aho rwitwa papa na mama. Umugisha w'Imana uhora utwongerera ibyishimo iyo twamaze kwizera. Ikiza kurushaho n'igishimisha abafana babo muri uyu mwaka wa 2026 nuko Jado Sinza na Ester batigeze badoka ku muhamagaro wabo. Nubwo bafite inshingano nshya nka papa na mama, ubu baracyakomeje gukorera Imana mu buhanzi bafatanyije nk'umugabo n'umugore. Kuri stage no mu ndirimbo ubu noneho bahagarara bafatanye mu ntoki, basangiye urwuri n'amavuta, bakayobora abantu mu gusingiza Imana mu majwi yungikanyije kandi arimo umugisha w'urugo rushinze mu nshingano. Ni icyitegererezo gikomeye ku rubyiruko n'abandi bahanzi bose. Uru ni rwo rugendo rutangaje rwa Jado Sinza na Ester. Wese nk'umufana wabo nihe ndirimbo cyangwa korali baririmbamo ukunda cyane? Kandi ni ubuhe butumwa wabagenera muri uru rugo rushya batangiye muri 2024? Si igitekerezo cyawe hasi muri comment. Kandi niba ukunda amakuru nk'ay'abahanzi n'abakozi b'Imana mu Rwanda, kora subscribe ukande like kuri iyi video ubone n'izindi zigiye gukurikiraho. Twongeye kubashimira. Imana ibahe umugisha.